Mumvanye mu wundi. Ariko si undi wakorofye hariya, ni ngombwa ngo ukore niba gukubita ntumpere amazi, genda. Iki se wowe? Umva nyine. Iki se wowe? Wumve nawe rero. Ese ibi binyenda se ntabwo Undebere, undebere. Isuku yose tugomba kuyikora. Nose mpamvu mukora isuku ahantu Tugomba nakorera? gukora isuku ahantu hose, ibinyenzi ntibiza hano mu ifuru. Nose ibyo ni wowe wibikoze kare ubundi? Nyine kuki waje gukoropa ndimo gukora wakoropye harakumaka? Nawe uba witonda, bari nsoze gukoropa ubundi. Witonda Bakora. ko bita akazi kawe. Witonda ubundi dutangire. Ibeshya ujyane ahantu noneho navuye. Hose tugomba kuhakora amasuku. Si wumve nawe ko Nk'ibinyenzi. Wambabariye ngasoza ibyo ndimo, ugakora nawe ibindi byawe nyuma. Ukajya gute? Babarira nsoza ibyo ndimo, nawe ukora ibyawe nyuma. Ngeze ikosa nakoze. Reba uyu muraba uri ku madirishya. Uri kugira ngo mabuja aze kunyirukana? Akwirukanye? Kuko ugiye kurangiza akazi kawe, uri kugira ngo aze kunyirukana? Mwese reka nkubwire. Eh. Nimba ushinzwe akazi ko gukoropa, kuki no gukura utabikoze? Ubundi mu mategeko umuntu arabanza agakubura, yamara gukubura agakoropa, nyuma agakoropa yamaze gukubura. Byose abijyanira rimwe, ntabwo. Rimwe gute se? Itonde sasa, njye nikoropa. Ah, mbabarira. Itonde. Nawe. Kugaruka hano. Neza, kuki byose utabikoze? Itonde, itonde, mbabarira kandi gabanya amagambo, sibyo? Wagabanya amagambo, ariko undebere, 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 undebere nkuriya we. Gakore kose none. Ariko Nzovu, nawe rero ibintu umaze iminsi unkorera, mabuja nazo nzayimubwira. Ndavuze ni gakore. Mabuja nazo nzayimubwira njyewe. Okay, aranampamagaye ko nze ndimubwira. Mwitabe mwumve, mwitabe mwumve. Njyewe menye ko naramukaje ibintu byose nzabikora, mbimubwiye ko akazi kose. Mukuregere. Okay, ko icyo utamuhamagaye se? Nzamubwiye ko akazi kose ngashoboye. Mbese undi wazaza undi bakoropa mbere yuko ukoropa aho umaze gukubura, ese ko tutagakora? Ngaho si twari gusabira akazi hamwe, tugabanye ibyo bintu by'amagambo. Reka nongere gukoropa, sibyo? Nimara gukoropa, sibyo, ibindi tubivugane inyuma. Kandi wibeshye wongeye kumenaho amazi. Twagiye. Uranyereka? Ndakwereka, ndakuniga, ni ukuri ndakuniga. Uraniga none neza, kuki byose uba utabikoze? Itonde, itonde, itonde nikore, itonde nikore. Wabuze akazi se ahubwo? Itonde nikore amasuku. Ariko reka nkubwire. Iki se uri kunsakuriza iki? Wahise ngasoza akazi kanjye. Itonde nisoreze akazi. Reka wagutemye umukubuzo. Itonde nisoreze akazi, urumva? Itonde. Urusoza akazi ahubwo wowe, nyoko rwa akazi nawe yaribeshye. Ahubwo wowe nk'umuntu wakuzanye koko, nimba ukigira amatirisi, nimba ukigiranye indurwe. Nyababyeyi, njye ngira nyababyeyi. None se kubera iki? Ese nyababyeyi, njye ndabyara? None se ntabwo Ko ndi byaba? umugabo, ndabyara. Aha Nzovu, rero twumvikane. Twumvikane ibiki se? Twumvikane, umva. Kuki akazi ko Niba wese nushaka ndabyoza, ariko ugabanya ibyo bintu byawe, sibyo? Reka nkubwire rero. Iki si ibintu mbwira ni ibiki? Ntabwo numva, nta nubwo mbona, sibyo? Reka nkose ibyo byose bikuye byose. Oya, wumve, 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 si undebere, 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 Nzovu, Nzovu, njye ntabwo turi bukire, ntabwo turi Nzovu bukire. iki? Ntabwo turi Nzovu iki? Ntabwo turi bukire. Nzovu iki ko ngenda nakurangiza noneho? Oya se, oya se, nawe je watabaye. Nyoko kwiki? Iki se wowe, iki? Urasa Oya, nyingukubita. wumve, akazi kamwe kuri. Bigenze bite mwebwe? Aho bimeze bite? Arinyariye. Akaboko kari kumubita. Arinyariye nyine. Wowe ujya winyarira. Urinyarira aho noneho njye mwaretse kajya kubareka mama. Uva, uva, Nzovu, uva, uva, uva. Hari ibintu ushaka kubaza mu Mwaretse uba mwari. Nababwiye ko nkora, nawe urabwiye ko nsenya bitabyara ko muri kusenya igipangu mwami. Ndebera. Reba rero, iyo nje mukaguma mukarwana simbikunda. Ese Muri kurwana. kumenyera. Mwese murasa namuhaye akazi, wowe nagwaye gukubura, uyu muha gukoropa. Reka mbwe nakubonye arakoropa, arambwira ngo njye ndimo kumwanduriza, sibyo? Yigonyera. Ubwo noneho ejo yagiye guhaha anywa ubushera bwinshi, arinyarira rero ko atinyariye. Nashyire Ni hasi. inkari gusa si ubwo? Ni inkari. Ewo mama arabeshyira ko atari amazi. Ndabeshya? Reka rero. Hano yumva. Umva, mwe mucecetse, ni njye mbategeka, muri abakozi banjye, si munkoresha. Ndagira ngo mbone mwese mbaye mba mugenda. Njyewe ntabwo mvanga, nuturuka ntabwo mbyemeye. Ariko asa nkamukubita. Ariko oya mubabariye. Abakozi rero, abakozi menya banywa n'itabi. Agiye kunyica, agiye kunyica. Sureba, sureba. Bashaka ibintu. Mama wabirukanye. Hari ibintu najya nkunda, sibyo? Birukanye bose. Ntabwo mbirukana bose. Reba ikigabo kingana gutya. Mbese ngira N'umwana ubwoba. kirize. Uyu mwana ungana wakurize. Mbese reba amazi yose yamuremyeho. Reba Amazi yamuremye. Yinyariye. Agakobwa nawe reka ngo. Mama, irukane uriya twebwe, uyu nguyu mwihorere. Irukane kariya, ubundi uyu nguyu mwe amazi yose bamuremye. Akanya. Uyu mwana reka mubwire. Mufite ibyo mupanga. Afite imbaraga. Reba yakurijije. Ndagira ngo reka. Ariko iyo mutaza, iyo mudasohoka. Reka nitahire, reka nigendere. Uretse ariko. Ntaco ndasohoka. Reka nisohoke. Yagirukana uwashaka. Reka ni Ikintu ushaka nanjye unyirukane. Dore ikintu ngiye kumwirukana nuko niwe ukuruta ariwe ukoreshya wamurijije Njye kumenya mfite umusatsi amazi. w'umweru. Umva nyine ngenda ngira ngo mbone wagiye, sibyo byiza. Uragenda nyine reka nyura. Ndagira ngo Kuri njye bari Mfate kwirukana inkweto zanjye uriya. ngiziriya. Inkweto Reba nziza. amazi yose yamumennye. Inkweto n'inkweto se. Eh, inkweto ngizi. Awereka ntugashyanuke kakara nako gafite. Mabuja azaba nta nkweto yaje yambaye. Ariko sinamuhembye akazi. Wabajyanye bose. Oya. Njyewe inkweto Wa ngizi. mukobwa, reka nkubwire. Birukanye rwose bose. Uretse mwereke ntari. Kamera wajya mu gitenge. Kukushyiramo se ubundi hasi wari mwagikwera nahoze nkureba ushaka urutana. Uko mufatanyije ujya kumisha mu gitenge ahita ndurushyi. Cyasi n'inkweto cyasi cyasi. Wabirukanye. Ndashaka wongeye guhisha mu ibasi n'aka gakobwa. Murajyana ko nawe mushyigikiye. Asuhuka umukobwa Bajya kubana, bajya kubana. Mugende. Ngeragura ngaha n'agakwiye mu matirisi kariya. Matisi se mbaye umugore. Narakuka nyababyeyi. Ihute. Namwirukanye nawe. Kuki ishyigikira inkozi z'ibibi? Mugende. Ko bita. Mugende kuko. Nzagakora kose, nzagakora kose mama, nzagukora akazi kose. Kankwereke kazi naguhera kasi. Ndakazi arakura njya no kuzaba nkoropa. N'umwegara ngo ubu byose ari ibyawe, koropa n'amakara neza. Neza ndabi mabuja, ni ukuri kw'Imana ndaga. Amafaranga yose nzayanyaguha. Ariko mabuja, kamwibaza akabazo kamwe. Tangiye no kumbaza. Ubwo se ko nako twakoraga turi babiri, amafaranga yembwa gusa zibampembe? Nzanyaguha. Cyangwa reka nkwereke, reka tubihwanyirizemo. Yakungira inama se? Reka nkubwire nyine, reka tubihwanyirizemo, tujye tugera gutya na gutya, dusangire ku isahani imwe. Umwana nta nubwo Maze yibuze. mbikubwire, ujye umpemba umushahara umwe, umushahara umwe. Umwe bisobanura iki? Umushahara umwe nyine, njyewe nawe tuba dusangira ku isahani imwe, urayumva? Nawe ndi kumva se? Nyine. Nawe ndimo ndakwigaho, umwaka utaha nawe nzakwirukana. Nawe ukabikora kugira ngo uze anabura agiye kurara. Najyana na mukobwa bose nabonye ari ibigoryi n'izi nkweto zose. N'umukobwa wese umwirukana. Ntabiri. Aya badutezaga. Ndabona agakirimo kimushyigikiye barumva neza izi nkweto nuko zose. Ndazoza za ka kana kagiye ku ishuri. Sibyo, ibi bikweto bye rero. Reka nkwereke. Oya, wizitare. Reka, ntabwo nzita. Hari abantu basigaye bavuga ngo turagura inkweto zishaje ibiki. Ntabwo Nzazigurisha. tuzazibashyira amafaranga yewe ntazaguhaza. Uriya mukozi yakundaga ubushera. Koropa kugabanya ubujajwa, kara gafite ubugambo. Ndagakora. Karakarenze. Ndagakora. Kuraho uwo mweyo wegeka hariya. Ndagakora kose, buriya mabuja arankunda. Ibaza umuntu tugiye kuza dusangira ku isahani imwe na kose. Koropa neza, ngiye mu nzu, ndaje ndebe. Mabuja. Baye iki? Ariko gufura ntabwo birimo. Yes, mugarure. Gufura uzaza wifurira, cyokora kugushyira amazi muri dushe byo nzabikora. Abakunzi twebwe dukina benshi, ndabwira abo mu majyaruguru, ubwo ngubwo iburasirazuba, iburengerazuba n'iburasirazuba, sibyo? Ndetse ndabwira n'abari muri East Africa, ubwo harimo Abarundi, Abatanzania, Abakongomani, Abatanzania. Ndabwira abadukunda aho bita i Rwotamasimbi, ubwo ni ku mugabane, hari abo bita muri Amerika, muri Australia, muri Canada, i Paris mu Bufaransa baradukurikirana. Hano muri imbere ya kamera turimo gukina kuri Kigali Movie Show, niho muzasanga Maître Nzovu cyangwa Nzovu cyangwa Inspector Simba, wabishaka ni njyewe. Ndabizi murankunda, murambona kuri Kigali Movie Show. Ubu ndi kumwe na mama w'abapampe, ndi kumwe n'uwo bita Ni hejuru. Samu. Ariwe bita waba ukunda kujyana abantu mu ijuru cyangwa ikuzimu. Umva nyine, wumva wakintu mama wa Pape nawe ari gutwikira kuri Kigali Movie Show, ariwe muzamundira muri ino mwaka. Nandi naje ndi hejuru kugikwa. Ukeneye amafu. Amafara, amadorari byemeye. Umva. Aka kana. Bakande kuki? Kuri Kigali Movie Show, duheze subscribe ndetse baduheze Cyangwa comment na share na share na kugira ngo comment. dukomye ko Muzamudukunda. Kandi icyo nifuriza abadukurikirana, abadukunda, njye mbifurije umwaka mushya muhire wa 2023. Abari ku mugabane w'i Burayi, Abanyarwanda bariyo, mukomeze muhahe, mubone amadolari, natwe muzaduteza imbere. Okay, ciao ciao, aba ni abahungu banyu.